Tangire. Ah, turashize noneho. Ehe, nangahe? Ni 400,000 ntanakagupangira n'isosi. Kamera inkono. N'Imana si bibi. Bimeze bite se? Izo ngibi byawe. Ni oya, ngiye mvuga gutya. Tugende. Ubu ni n'ikigabo afite n'abana. Wapi rega, njyewe ntabwo mfite abana, njyewe ndi n'isugi. Oh my God. Isugi. Niba isugi ihagarara aha ngaho unyari hariya nziza. Mana we, njyewe se ntabwo nabishobora. Oh my God. Wimerekera ayo maso wakira. Turashize none. Kagabo, inzara, urumva aho nagihere kino kigabo rugabo bwiki ngabo siko yavuze tugatsindwe n'Imana igihugu cyagara wowe ugiturutse ibituntu. Isugi ryari iryawe. Urabona guhereye wa kigabo wowe kagabo rwinya umuntu aba yaje mu kazi nshaka ibi. Turashize noneho. Mbaho cyamereye n'iryanjye nyine kabono kaso. Eh? Umana business zawe. Igihe biba bituma umuntu atikora amafaranga. Gusa umuntu yaje izuba ryamutonaritse, ibintu by'ibigo bidodomanga ibi zuba kurigisha umuntu ari guhiga ibiceri biranarwabona ibintu biranakaze kabisa. Nako nika nkomeze akazi kanjye ndebe imbaraga. Ni neza. Bagishaka se mupangire? Iki? Ikigori. Shava mu magambo menshi, mbwira muri Akazi kahe? Iyi ndayara. Indaya ni so wakagabo. Ako sha ko ufite ubugambo nza bagwicometse. Ipasi cyakumva muri purize. Zasa se cyazanyuka. Aho wakagabo wavuze ibyo ushaka nakagupangira, ukagenda ukava mu magambo menshi ukoresha ni n'akamagambo yawe angana. Iyi ndaya ko ifite ubwanwa ra? Indaya ni so wakagabo, njye ndi mu kazi hano. Kiki? Kukorora ingurube. Zasa. Aha, turashize Akagabo ko noneho. mbona kahanzwe n'amagambo ra muka. Ako sha uri mu kazi. Ntabwo ufite. Eh eh, umva ijwi, ubwo nturi ikigabo. Oh my God. Itonde, indaya za Kongo nitwo tuvuga amajwi ariyo duhinduranya turi nk'inka. Wafata. Ntabwo ufite. Hari aho ugera ibintu bikagucanga se. Here life for here you go dey give me wetin be this?